Yes, ibihe byiza kuri wowe wabashije gukora subscribe kuri Sano Empire. Nawe utari wabasha kubikora, nawe reka nizere yuko ugiye kubikora. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba warasize support yawe ya subscribe kuri Sano Empire. Abasanzwe bamenyereye Sano Empire, tubagezaho amakuru agiye atandukanye, haba mu buzima busanzwe, muri politike, muri showbiz ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye habonetse amakuru, Sano Empire ibagezaho mu ba mbere. Niyo mpamvu rero ukwiye kudacikwa mu ba mbere bo gukora subscribe. Imana iguha umugisha kuba umaze gukora subscribe. Ya, ni kuri uno munsi rero twanyarukiye mu makuru ya entertainment. Ni amakuru ari kugenda trending imihanda aho ariho hose, bitewe na saga imaze iminsi iri kuba ya Yago ndetse n'abandi batipe yagiye yibasira ku mbuga nkoranyambaga, ariko nawe batamworoheye, nawe bagenda bamwibasira, bagenda bacomekamo utuntu tw'utwugarizo n'utwuguruzo, bitewe n'uko rwose aba batipe ibintu bari gupfa birenze igaruriro, kuko barenze umupaka, bitewe n'uko bageze n'aho bagera ku miryango yabo, batangira kuvuga ababyeyi mu buryo bugiye butandukanye, abandi nabo bagenda baseserezanya. Ibi byose ni byo Scovia yagarutseho. Nyuma yo kubigarukaho rero, ubwo yari ari mu kiganiro mu itangazamakuru ndetse kuri channel yiwe ariyo bita Umama rwa Gasabo, ndetse na RIB ikaba yagize icyo ibigarukaho, kuko abo basore murabizi yuko RIB nayo itajya ibintu by'amafutifuti cyangwa se ibintu byo gusebanya mu buryo bugaragarira amaso, kuko murabizi yuko hari n'umutipe w'umusore rwose wakoraga Cinya Trump wasohoye indirimbo ari gutuka bagenzi biwe. Nyuma yaho yuko rwose RIB ikabona yuko ibyo bintu bitari byiza, bidasa neza rwose, bidakwiye umunyarwanda, igahita imuta muri mabuso. Ubu ngubu rwose arafunze. Ibi ngibi rero nibyo RIB nayo iri kuririraho, ivuga yuko rwose aba basore nibatitonda rwose bari bwisange inyuma y'ibihome bya gereza. Ni ukuvuga ngo uyu Yago ndetse na Jihad ndetse n'uwo bita Emirene, ndetse hakaba hari kugenda hagarukamo n'abandi bake bake, harimo ba DJ Brian, ba Bruce Melody, sibye yuko bo akenshi na kenshi nta kintu na kimwe bari babivugaho. Gusa ikiri kugarukwaho cyane cyane ni kuri Jihad ndetse na Yago. Abandi nabo bakaba bari kwibaza ati: "Se aba basore babaye iki? Ibi ni ibiki? Ubu si ubukunguzi?" Ibyo ngibyo nibyo tugiye kuba twabasha kuba twagarukaho, ibyo Scovia yatangaje ndetse n'ibyo umuvugizi wa RIB ari kugenda atangaza kuri bano basore. Ni ukuvuga ngo Scovia ubwo yari ari mu kiganiro yateruye aravuga ati: "Rwose iyi mihanda ibintu birimo biteye ubwoba. Ese aba basore bamaze iminsi bari kugenda baterana amagambo, ibi bintu urabyumva ute, Scovia?" Ubwo uwo ni umunyamakuru wiwe wasaga nkaho ari kumubaza ibibazo bigiye bitandukanye. Scovia nawe aravuga ati: "Ibi bintu rero byarenze igaruriro, ibi bintu ntabwo bigifite uburyo ki bwose bwagarurwa mu magambo, kuko aba basore bakenewe gukosorwa bikomeye cyane, bikomeye cyane, kuko iyo bigeze aho umuntu ashobora gushyiramo ababyeyi, akavuga abasanisha, yego nubwo byaba ari nabyo, ariko ntabwo bikwiye yuko rwose hagarukamo ibintu bijyanye n'ababyeyi. Rwose ntabwo ibi bintu bisa neza, kandi ntabwo byumvikana yuko umuntu yakora ibintu bimeze gutya." Arabati rwose murabyibuka yuko uyu Yago bari kuvuga yuko rwose, uko niko yabyivugiraga, ati: "Murabyibuka yuko Yago ari kuvuga yuko yagiye mu gihugu cya Uganda acitse, ndetse ibintu byamaze gufata indi ntera." Scovia akibaza ati: "Se icyaba cyarabibateye ibi bintu byose ni ibiki? Cyaba cyaratumye uyu Yago akora ibintu bimeze gutya, videwo y'amasegonda atarenze 20 ishobora gutuma yata igihugu cyiwe?" Aravuga ati: "Rwose ibi bintu ntabwo byumvikana, RIB ikurikirane niba bishoboka, n'uri hanze ikaba yamukurikirana. Bagomba kubikurikirana, bakajya mu butabera, bagacoca ibibazo byabo bikarangira." RIB nayo ikibibona rwose yahise ibisamira hejuru, iravuga ati: "Cyane rwose, natwe turahari, turi kubikurikirana." Kandi buri umwe ari we wese azabazwa ibye ku giti cyiwe. Uyu muvugizi wa RIB yavuze ati: "Rwose murabizi yuko twebwe turebera inyungu z'Abanyarwanda ndetse no gukemura ibibazo no kwirinda ibibazo mu gihe bitari byaba. Niyo mpamvu twebwe turi imbere z'Abanyarwanda kugira ngo ducoce ibibazo ndetse ibishoboka n'ibidashoboka, ndetse tukabikemura mu bibazo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi." Bariya basore bakomeje kugaragaza yuko bafite discipline nkeya, ndetse ibyo bari kugenda bagaragaza, ndetse n'iriya videwo yabashije kuba yajya hanze y'urukozasoni kuriya. Murabizi yuko nta Munyarwanda wemerewe kuba yashyira videwo y'urukozasoni ku mugaragaro. Niyo mpamvu rero natwe twiyemeje gukurikirana bariya basore, kuko nta n'umwe udafite ikosa. Niyo mpamvu turi mu nzira yo kubakurikirana, ndetse buri umwe ari we wese akaba agiye kuzaryozwa ibyo yakoze mu gihe yari ari kuri ziriya platform ziwe, rimwe na rimwe tukaba twanareba uburyo ki twabashyiriramo ibihano kugira ngo hatazagera n'undi wundi ushobora kongera kubitinyuka. Ngayo nguko rero ibya Yago ndetse na RIB ndetse na Scovia, ibyo ari kugenda agarukaho. Kora subscribe, nawe wamaze kuyikora, Imana niguha umugisha.